Karine. Cyambira umuntu wagufatiriye kuri anniversaire yawe kabisa. Nzakwereka. Karine. Harya ni imyaka 10 mumaranye. Imyaka 10. Ana. Karine, sha ibiro ngo ukoresha. Uzambira ahantu bivuga n'ukuri. Byose. Ndamusaza wanjye ni. Yagiye mu mujyi mu gitondo ikigoryi gusa ari wa uri ikigoryi nawe ni ikigoryi waramuroze Ako twabasiye tukababura. Bravo. Bravo neza. Ah, nite jata. Nibyo se. Ah. Jebit. Icyo nakubwira cyo nikintu. Urahitamo bibiri. Uhitemo kibwe mu muryango usigare wenyine. Uhitemo wirukane ishyano uza n'umugore ubyara. Cyangwa se urasigara wenyine. Nta kindi. Naho nkubwiye, ubitekereze. Ibintu bavuga nibyo. Ibibazo byo muri urugo ni wowe ubigiyemo nkari nta wundi. Ushobora ute kuba umaze imyaka 10 nga nta mwana dufite mu rugo meze rutya. Genda kubwiza ukuri aha nzahava cyangwa uhave. Shugura na jo Nikawa basumuti mawawe Naho watakambiri mana Nikasangaho itakuitayeho Kuwako Kumbanacho vichi kumarie Ura babaye shuti Wasubiza basi ufuye Nikule kambiri habichane Watacheleza ahujie Nikakukomereza umutima Nyamara Wale babandi uko babayeho Kosukie manshuti Ibyunyuramo biruhije shuti Gitoya ibihoraho nibigatume uteshuka ngureke imana mani dahemuka yizera yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije Sezerano jayo nisanga ori tinda Nagori zahera jizena Agahinda kaburi musi Umibereho igoye chane Mungu susu kuwe na mose Ndetse na babandi mujya musengana Ariko mu bihe nk'ibyo wibuke yuko Hari shuti nyashuti Irakuzi kwa kunduka nguka
ukicara ku gitanda cyawe ubitsu umutwe mu biganza urira cyane rwose ushavuye ayindi ni Yesu ufite ibanga ry'ubuzima jutegereza Yesu ibyo unyuramo biruhije nshuti n'iki gihe gitoya nibihoraho nibigatume uteshuka ngo ureke Imana Mana idahemuka yizera yasezeranye kuzabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije isezerano ryayo risa nkaho ritinda ntabwo rizahera ryizera yasezeranye kuzabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije isezerano ryayo risa nkaho ritinda ntabwo rizahera ryizera nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda ntabwo rizahera ryizera